Bambajije ubwoko niga mu wa mbere burananira, umwarimu arankubita. Ankubise mbibika mu mutima by'ubwana, njya mu rugo mbibaza papa. Ndamubwira: "Ariko papa, ko umwarimu yankubise nayobewe ubwoko bwanjye, wabumbwira sinzongere gukubitwa?" Papa arandeba araseka, arangije arambwira ngo: "Uzabibaze mukuru wawe." Hanyuma dusubiyeyo bongera gukora attendance, nanone bahagurukije ubwoko. Murumva nta gisubizo mfite cy'ubwoko bwanjye. Ntekereza inkoni nakubiswe bwa mbere, numva birancanzemo gake by'ubwana, mpubuka mu ishuri niruka njya mu mwaka wa gatandatu wo mukuru wanjye yari ari, mpagarara mu muryango ndamubwira ngo: "Ko bagiye kunkubita, turi bwoko ki?" Mukuru wanjye nta kindi yakoze, yarandebye aranyihorera. Ndongera asubiramo bwa kabiri. Umwarimu wari uri kwigisha ku kibaho ahita asohoka nkankamira, arambwira ngo: "Subira mu ishuri." Mpita asubira mu ishuri, nkubitwa iza kabiri z'uko ntamenye ubwoko. Ubwo rero natashye ndira, mbwira papa, ndamubwira nti: "Ndashaka unsobanurire turi bwoko ki, ko buri gihe iyo bahagurukije bankubita." Nta kindi yari gukora, ahita ambwira ngo nibajya bavuga Abatutsi umutwe. Bakivuga ngo Abatutsi, nahise mpaguruka ndahagarara, numva ndi fier. Sinari nzi ibipfa, sinari nzi ibikira. Mpera ubwo ariko tukabibona. Hanyuma ngeze mu mwaka wa kane, ndabyibuka, mbivuga gakeya kuko bikora ku mutima. Byari bibaye muri 93 iwacu, saa 2 z'ijoro, Interahamwe zari ziteye mu rugo. Papa yakoraga muri MINAGRI, tweraganye n'uwitwa Karasira Venuste, ajya akunda gutanga ubuhamya. Baravuze ngo: "Dore aho Inkotanyi nkuru ziri." Icyo gihe barashe iwacu, sinzabyibagirwa. Tugize umugisha tubona turaharokotse, urugamba rutangira ubwo. Hanyuma tuza twiruka duca za Ziniya, tubona tugeze mu rugo, ariko mbona ko ishyamba atari ryeru ngo tujye gukina. Ngiye kuba mbona hahise havumbuka abantu twiganaga, umwe ahita abwira abandi ngo: "Uyu munsi tugiye gukina sinabyaye," ngo hanyuma ngo turebe imbwa n'umugabo. Icyabaye murumva icyo ari cyo, ntituzi, ariko gusa bo bari bafite akantu kameze nk'agasiri. Urumva twakinaga mu kibuga, twakinaga ubuntu bw'ubupira bw'ubudenesi, umuntu agaswata idenesi agafata akaguru, baratuvuna bya nyabyo.